Tubaye mu isi iducanga. Umwe ati: "Kora ibyo ukunda, amafaranga azaza nyuma." Undi ati: "Ibibonetse byose ngo biguhe amafaranga." Ari ibyo nkunda n'ibyo nakunda, nkora ibihe? Dore impamvu zigomba gutuma ukurikira ibyo ukunda kurusha gukora ibyo udakunda ngo ni amafaranga. Iya mbere, ubikora wishimye. Iya kabiri, n'ibibazo iyo bije urihangana, kuko uba uzi ko ibyiza biri imbere. Icya gatatu, bituma ugira udushya mu byo ukora. Gusa nkubwije ukuri, ugitangira gukora ibyo ukunda ntibizakwishyurira ubukode, ntibizakwishyurira inzu, ntibizagukemurira ibibazo. Uzahangayika, uzatungurwa, uzahemukirwa. Uzi ibyiza biri imbere. Bro, ufitiye impamvu zigomba gutuma ukurikira amafaranga kurusha ikindi kintu. Iya mbere, ubona ibyo ukeneye, ukemura ibibazo byawe, ugabanya imihangayiko. Ikindi kandi, wigenga mu buryo bw'ubukungu. Ntibazakubwije ukuri, ntuzishimira ibyo ukora, uko ni ukuri, ariko amafaranga azagukemurira ibibazo. Nucika intege, ushobora no kuzicuza impamvu utakoze ibyo ukunda. Icyo cyo ndakikwijeje. Gusa amafaranga azagukemurira ibibazo. Mu by'ukuri, abo amafaranga ndayakeneye, gukurikira inzozi zanjye ndazikeneye, gusa sinzi icyo nakora. Bro, mfite ubuhamya bw'abantu benshi bakoze ibintu badashaka bikarangira babisezeye. Gusa mfite n'ubundi buhamya bw'abantu benshi bakoze ibintu bashaka, bakabiharanira, bakabigwanira, ndetse bikarangira bageze ku nzozi zabo. Bro, ntakubeshye, urishingana inzozi zawe, impano, ibyo ukunda. Bro, nanjye mfite ubuhamya bw'abantu benshi bakurikiye inzozi zabo bikarangira bipfuye, bisanga mu madeni, barafungwa, ibibazo ni byinshi, amadepresiyo. Ntagushuke, amafaranga niyo y'ingenzi. Kora ibyo udakunda cyangwa se ikibonetse cyose, ariko usurvive. Ariko se usibye njye byacanze, dukurikire ibyo dukunda cyangwa turye make tubonye hafi? Ese ubundi tubivanze byatwara iki?